Nyiricyubahiro Antoine Cardinal Kambanda, Nyiricyubahiro Musenyeri Twagirayezu, mushumba mushya wa Diyoseze ya Kibungo, Nyiricyubahiro inshuti yanjye ya kera Musenyeri Nshimatata, bihaye Imana mwese, bayobozi, mugenzi wanjye mu nteko, visi meya n'abandi bayobozi muri hano, babyeyi murerera muri IPM n'abarirereyemo, bana muhiga n'abakuru bahize, abakozi, abarimu bahigishije n'abahakoze n'abahakora ubu ngubu, bakristo mwese ndabashuhuje. Nk'uko byavuzwe, ndi umwe mu bishyize hamwe tugashyigikira ko ishuri rya IPM ritangira hashize imyaka irenga 35. Icyo gihe ariko mbanze mbabwire ko muri abo barishinze cyangwa muri abo bafatanyije kugira ngo rishingwe, hari umwe mu batuyoboraga icyo gihe uri buze gufata ijambo mu izina ryacu twese mu birori biza gukurikiraho. Ndagira ngo ubwo bampaye ijambo munyemerere mbe nkuyeho agakeregeshwa kanjye, mbabwire ko icyo gihe igitekerezo cyaturutse ko twabonaga muri ibi bice tuvukamo abenshi bari batuyemwo hakeneye amashuri yisumbuye, hakennye ku mashuri yisumbuye. Ubwo ndavuga ibyari amakomine Kayonza, Muhazi, Rukara ndetse na Kabarondo. Twabonaga hakeneye amashuri yisumbuye. Tujya inama, tubanza gutekereza ngo nimureke dushyireho ishuri ry'ababyeyi nk'uko ahandi babigenza. Ubwo ndetse nagira ngo mbasobanurire impamvu twishyize hamwe turi ababyeyi, ishuri rigashingwa ryitwa ishuri rya paruwasi. Ndagira ngo nsobanure ako kantu. Twaratekereje ngo dushinge ishuri ry'ababyeyi, ariko turireba, tureba andi mashuri mwene ayo ngayo hirya no hino uko ahagaze ni umusaruro atanga, dusanga mu by'ukuri hakenewe inkunga y'umugabo ukomeye. Uwo mugabo ukomeye twasanze ari diyoseze. Ariko turatekereza ngo nidushinga ishuri ry'ababyeyi tukajya kubwira diyoseze ngo ngwino udufashe, Musenyeri Sibomana bamwe muzi mwibuka yashobora no kudusubiza ati nimukomeze namwe muri abagabo. Ahubwo twigira inama tuti mureke tumwegere tumusabe ko nk'uko kiliziya diyoseze igenda ishinga amashuri yagira n'iryo ishinga hano, kandi ko yabikora muri gahunda yihuse, kubera yuko ababyeyi bakomoka hano n'abatuye hano twiyemeje kumufasha. Arabyemera rwose, ndetse dusinyana amasezerano y'ubwo bufasha uko tuzafatanya muri icyo gikorwa. Nibyo mu by'ukuri nagira ngo mvuge, ibindi byinshi ndizera biri buvugwe na mugenzi wanjye, ariko nagira ngo mbonereho nshimire nibura abantu babiri. Uwa mbere nshimira akaba Musenyeri Sibomana wemeye icyo gitekerezo, Musenyeri Sibomana wayoboraga diyoseze yacu. Nshimire Padiri Gakumba wari hano i Mukarange, mu by'ukuri twakoresheje kugira ngo ajye kudufasha gusobanurira Musenyeri icyo gitekerezo, akacyemera, bigakunda, ishuri rigashingwa. Nyuma y'abo ngabo ndizera ko amagambo ari bukurikireho. Hari n'abandi benshi bari bushimirwe, hari abariho ndetse cyane cyane n'abatakiriho, ariko nagira ngo muri kano kanya ne gutwara umwanya munini, mbe mpagarariye aho ngaho. Ndabashimiye, Imana ibane namwe.